Ubu noneho tugiye kwinjira mu mwanya wo kuganira ariko dukurikije ingingo z'ingenzi z'ibyo turiho tudatandukanye nabyo nanjye ndatangira mbabaza ikibazo. Umugabo umwe arutse kuvuga ijambo mu modoka Simoni niwe arimbwiye bari mu modoka arabaza ngo ariko iki gihugu uwagiha bari abantu basenga ngo mubona iki gihugu cyazagera kuki? Hari umuhanda wazubakwa, hari ishuri ryazubakwa, mubona hari urusengero rwazubakwa n'ibindi. Ndangije ukuntu ibyo nabyumvise numva uwo muntu nubwo yize ari umuntu usobanutse navuga ati umuntu avuze ijambo ry'ubuswa. Iki gihugu uwagiha abantu basenga cyangwa isi uwayiha bari abantu basenga arondora ibyo byose ngo hari ikintu cyazagerwaho. Isirayeli igihe yubahaga Imana byagenze gute? Gutegeka kwa kabiri igice cya 28 handitswe irihe jambo? Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, Uwiteka azagusumbisha amahanga yose yahe yo mu isi. Si iryo sezerano ryavugwaga gutyo? None umuntu aje avuga ati none iki gihugu wagiha abasenga cyangwa isi umuntu akayiha abasenga ni iki iyi si yazigezaho mu by'ukuri? Navuga ati uyu muntu nubwo yize ariko ni umuswa. Reka rero nanjye mbaze ikibazo, wenda kuri platform ndacaguramo ndakibaza cyangwa hano ndabaza umuntu ari we wese. Ni iki kibazo Yohana yaranditse atangira kwandika, atangira no kujyanwa i Patmos, atangira gukoza winomo hariya kuri kwibaba. Mu kintu yanditse ku gice cya mbere umurongo wa gatatu yaranditse ngo nguhereye none andika uti. Arangije arenzaho ijambo ngo kuko igihe ari kigufi, ariko yaramaze kwandika ngo hahirwa abasoma amagambo y'ubuhanuzi, sibyo? Hahirwa n'abumva bakitondera ibyanditswe muri yo kuko igihe kiri bugufi. Yohana byandika nawe igihe cyari bugufi. Ariko nanjye ndabaza abagenzi b'uyu munsi dukurikije page tugiye kujyamo, mbabaza ikibazo. Kugeza isaha twebwe dufite abagenzi ntabwo ariko batagenda, imbere yabo hateretse ubumwe bw'itorero na leta, ibyo birayise igishushanyo cy'iki cy'inyamaswa. Dufite n'indi tsinda ry'abagenzi, imbere yabo hadateretse igishushanyo cy'inyamaswa, hadateretse ubumwe bw'itorero na leta cyangwa se Church and State Union. Ibyatumye habaho ukitwa ubuprotestant ni ukwitandukanya kw'itorero na leta, nicyo cyateye umwuka wo kwivumbagatanya bati ibi bintu ubupapa bukoze ntitubyemera, ntabwo itorero na leta bikwiriye kwihuza, dore icyo byabyaye ni amaraso y'abantu, kandi aya maraso y'abantu nibiramuka byongeye kwihuza birahita bibyara amaraso y'abantu araba ari ayabahe, abatari bwemere iyo nyigisho ivuga kwihuza kw'itorero birahita bibyara amaraso yabo. Uyu munsi dufite amatsinda abiri yose ni ay'abagenzi. Njyewe merutse kwatakwa no mu iminsi ndi kwatakwa, icya mbere ndi kwatakwa ni amadini, icyo uri kucyumva? Icya kabiri ndi kwatakwa na leta, uri kucyumva? Icya gatatu noneho gitangaje gerutse kunangaza, noneho ndi kwatakwa n'amatsinda y'abasenga. Aho uri kumva? Bitewe n'iki? Uyu muntu ufite ubumwe bw'itorero na leta cyangwa se icyo birahita igishushanyo cy'inyamaswa n'umuntu udafite imbere y'igishushanyo cy'inyamaswa kitahateretse, aba bantu baraza kugira imyifatire ihuwe. Tugiye kwinjiramo, sibyo? Ariko reka mbaze ikibazo noneho nshaka kubaza, nakibaza hano muransubize. Ni uwuhe mutego ukurikije uko aho tugeze twiga, ni uwuhe mutego twebwe dushobora kugwamo dukurikije ibyanditswe? Twakibwira ngo wenda turi kureba ibintu, wavuga ngo microchip nayo nzafata turi kubireba twabyize kenshi, wavuga ngo ifaranga rimwe naryo nzakoresha namaze kwitegura n'umurima narawuguze n'inzu namaze kuyubaka nzaba kwepera hariya, ibyo ni ikintu cyiza. Wavuga ngo ikarita murakanya turayijyaho tuyumve neza naho binahurira na bya binuza by'ikagiro tubihuze neza. Ariko mbaza ikibazo, nuhe mutego abantu b'uyu munsi twebwe dushobora kugwamo ku buryo neza ushobora gusanga tuguye mu kanyatsi tukamanukana n'aba bantu bari kutumanura batujyana mu byatsi hepfo? Nuhe mutego dushobora kugwamo natwe ugasanga
bitubyara ikintu kitwa kurimbuka kubera yuko imana izi neza ko umuntu wese ufite inyubako itubatse ku rufatiro rw'ukuri n'umuntu utaratangiye urugendo mu buryo imana yabiteganyije uwo muntu imana izamushyira impamvu mu mutima we izatuma acogora uko bizagenda kose waba ufite amazu waba ufite amamodoka waba ufite amafaranga waba warubatse country living imana itagufite kugira ngo asohore rya somo ryo mu byaje kirya 13 umurongo wa 8 rivuga ngo abari mwisi bose bazayiranya umuntu wese izina rye ritanditswe uwo nguwo nubundi ararishwa n'ubusa none nibarize ikibazo gahera hano kuri platform turajyayo nyuma nuhe mutego ubona cyangwa se wibwira kuko njye ngera igihe cyo kwibaza ariko aba bigishwa ko bari barabwiye ubuhanuzi mu nzandiko za Mose mu nzandiko z'abahanuzi ibi bintu babifite imyaka ahantu ibijyanye n'igihe ibijyanye n'abahanuzi benshi bahana ibyo bintu bagahanurirwa Yohana uko azaza bagahanurirwa byose babifite kandi bahora babyiga nk'uko natwe tubyiga ngaho ikibazo kirabaza gite nuhe mutego dushobora kugwamo twebwe ku buryo natwe bishobora kurangira duherereye mu ruhande rw'abarimbuka tugiye kuganira rero ubiteguye igisubizo aha ngaha turi nawe ninde witeguye igisubizo umwanya nawe utanze ishoti kada abigishwa kandi dusanze nawe Yesu bari bamufite abigishwa Yesu bari bamufite nawe uri amumireri Yesu yari amufite urukubyumva aho yamwe nababaramu bahanuye Yesu baravuga bati dore rwose inyenyeri zava Yesu baramu yari amufite siye ko yinangiye hanyuma ariko wakibaza nuwe mutego kubera ko ushobora kuba ufite Yesu ku bugingo bwawe nk'ibintu bifite umuntu aho ngo ngende kumva ari ugukiranuka aricyo kintu gisigaye ugakira nuko ku bintu byose hari ikintu njye mbona wegeze ijwi hejuru twegerane kwanza kugira ngo icyo cyumba kize kugira ahicara abantu nasoma iyo uragiza urageza kuvuga ageza abantu nta kibazo ngaho oya icera ne ne eh okay na kibazo noneho iyo ibene bizagakora ndero bageza kuvuga aho bageza kibazo n'ubuya ntabwo yashakaga turayizimya nta kibazo icara icara turayizi ajye ku ruhande rwaya ajye ku ruhande rwaya oya ajye hari mu gutu Katuizimu. Navugaga ngo hari ikintu mbona abigishwa kuko bari kumwe na Yesu barajyanaga ariko muri iki gihe cyacu ikintu mbona kishobora kuzadutura hasi kandi byitwa ko kuko twari twaragenze neza mbona ibintu bibiri ikintu cya mbere ni ikintu cyitwa uburangare no kudamarara kurangara no kudamarara ikindi cya kabiri kandi ntekereza ko twanagiye bigaruka mu byigisho bimaze gutambuka ikindi cya kabiri ubumenyi butimbitse mu by'umwuka ibyo bintu uko ari bibiri bishobora kuzatuma twibona ahantu tutateganyaga ko twaboneka murakoze harakoze nyasoni turagaruka wenda na hariya kuri platforme ano se arufite gadi ndi kubona yarabumbuye igitabo ndi ahari aricyo yaratekereje kuko birashoboka kuko igishungura rigikomeje ahari n'abakivamo rwose kandi kubona tugeze ahantu noneho ibyahano bitajijishije ibintu bisigaye bijijishije n'ibikeye ni nabyo tugiye kureba mu kanya ifaranga riraza gute kuko ubu ngubu uri gucana internet nta nubwo nubwo abantu dusengana bari kutwataka ariko nta nubwo twe tukiri kubibwiriza ahubwo ugasanga radio iri kubibwiriza
wacana televiziyo ugasanga televiziyo ati ifaranga ti bleak barriers tugiye ku busigiye gutari senye muta twagiraga mu by'ubukungu tweze tubaje ku accessinga ku ifaranga iranga muntu leta n'undi ntabwo yabikora itabimenyesha abaturage biri kuza byose tubirewe uri kubona biri gusa nkaho bitamurukaho amadini ari kubyandika agaheke ku muceri uri kubona bari kukandika ibintu ntabwo bijijishije rwose pe uri kubona yuko ibintu yandi mbo twarimbye ngo umuseke utangiye gutambika none gadi sinzi icyo yungutse kugira ngo dukomereze kuri gadi twumve ishingiye ku magambo umwigisha yatambukije mu gitabo kino mbari ikomeye avuga ku kubigishwa ba Kristo nubwo barabakundaga umwami wabo bakundaga bari bafite urukundo bakunda Kristo rwose urukundo umeze nk'izahabu ariko bari bagifite n'urukundo no gukunda iby'isi bari bafite gukunda iby'isi mu mitima yabo bagifite n'ubwibone mbese muri make bari bakomatanyije urukundo bakunda Kristo barukomatanyije no gukunda iby'isi n'inarijye mu by'ukuri ibyo byababereye inkomyi no muri iki gihe hari cyo umugirije w'Imana yanditse mu gitabo cy'umutego muri itumba niho tubibona nubwo ntajya kuri iyo page baravuze ngo igihe mwuka wera azasukwa berekeje ku mvura y'itumba abatarakiriye kandi ngo bashimire ubuntu bw'Imana mu mvura y'umuhindo mu by'ukuri ntabwo bazagira amahirwe yo gusobanukirwa no kumenya no gusobanukirwa igikorwa cy'itangwa ry'imvura y'itumba ntekereza ko nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga kimwe mu bintu bizashungura abantu atari abari mu matsinda gusa n'abari mu nsengero isuka ry'imvura y'itumba nk'igikorwa kizabaho vuba ndavuga uhereye none itangwa ry'umwuka wera rizasakurisha benshi benshi bazavuga iby'abuzuye umwuka ngo bavuge ko ari abantu basinzira cyangwa se bavuge ko ari imyizerere ikakaje baravuze ngo igihe umwuka wera azatangirwa abo bantu bavuga ko basobanukiwe n'imikorere ya mwuka wera ngo bazavuga bavuga bati iba abantu basinzira cyangwa se bavuge ngo mwirinde imyizerere ikakaje ndetse bavuga ko mu itorero ry'abadivantisite umunsi wa karindwi kubera ko bazaba bataracishije imitima yabo bugufi binyuze mu kwihana no kwatura ngo bazarwanya umurimo bavuge bati ni gute tutasobanukirwa n'umwuka wera kandi tumaze iminsi ingana itya mu murimo iyo usomye mu bitabo bitandukanye nk'inyandiko z'ibanze n'ahandi bashaka kwerekana ikosa rizaba ryarakozwe n'abavuga ko basenga ni uko baba bataragize igihe cyo kwifatanya n'abakunze kunesha n'ukuri ngo bashikame mu masengesho icyo kintu cyo kwitandukanya cyangwa kugira ubunebwe bwo kwifatanya n'abakunze kunesha bizatera igihombo abantu benshi bitume banatakara bibwira yuko bazi ukuri murakoze yewe nibyo koko ngaho hari undi se undi reka tujye na online twumve hari abari hakurya kuri hariya kuri online mwebwe mu murabivuga iki ndatoranya ngiye gutomboza mu mazina reka turebe reka ndebe Karangwa Jean d'Amour mbese mwebwe muri aho sinzi nimba twumva Karangwa Jean d'Amour mbese turi kumvikana bari hakurya uwitonze Claire mbese turi kumwe none Claire wowe ukurikije ikiganiro turimo ubwo ndaza kubabwira impamvu nzamuye iki kiganiro twebwe cyangwa se wowe ku bwawe nuhe mutego ubona wenda nubwo umutego umuntu wawutezwe ntabwo ujya mureba ari umutego ariko hari igihe ureba ukavuga ati natwe ahantu aha ntaha dushobora kuhagwa uhereye ku bwawe ku giti cyawe Claire ubona ari uwuhe mutego dushobora kugwamo natwe ukurikije uko ibintu byahanuwe ugasanga natwe bidushyize mu ruhande rwo kurimbuka Claire sinzi niba twumva
Ehe, reka mbaza undi. Reka nibarize Imana ishimwe Odile, arahari? Imana ishimwe Odile turi kumvikana. Emwe, abantu bari online banza. Ubanza tu tutakiri kumvikana neza natwe hano akavura gatangiye kugwa. Reka twibarize Simone rero. Simone, nawe buriya umwarimu uko cyo kumva neza kujye. Eh? Okay, ngaho reka twibarize ufite uhumva ikibazo turi kubaza neza ninde ngo dukomeze tuganira kuri ibi bintu kuko nyuma yuko turangije kubiganira nyine turaza kujya imbere y'Imana kugira ngo nimba hari nibihishwa amaso yacu bishobora kudushyira mu ruhande rwo kurimuka ibiduhishurire tubyihane icyakora natwe tumaje guhera ku byo tuzi natwe tubijyane imbere y'Imana tugereke ibyo tuyereke ibyo bibazo ari uri hakurya kuri platform ngo azamure ikiganza kimworoheye Migambi jemve migambi waburi kutwumva migambi twagwaye umwanya wamanitse kuboko twagwaye umwanya odire simbizi nimba nimba none uri kumva neza kugira ngo nyine tu amajwi banza ngo atameze neza abantu sinzi nimba bari kumva ariko ngiye harimo abari kuvuga ko bari kumva sinzi ikibazo okay reka nibarize rero Mukandayisenga Helena Yesu ashimwe Mukandayisenga Kanda isenga Helena turi kumwe. Muraho neza. Harya mwebwe muherereye hehe? Eh? Kayonza. Okay, ikibazo turi kubaza uri kubona ukurikije uko ibyahanuwe byari byarahanuriwe abigishwa nubwo tumaze guhabwa isezerano rivuga ngo impumyi nzaziyobora inzira zitazi ariko natwe dushobora kugwa mu ruhande ukurikije ibyahanuwe dushobora kugwa mu ruhande ruhura n'urwo intumwa kuko umwuka w'ubuhanuzi yari kugereranya ibyabaye kubigishwa abigereranya n'ibigomba kutubaho ingingo ya 12 yo mu byaduka iravuga ngo iravuga ngo natwe ngukurikije ibyahawe abigishwa ngo natwe twahawe ibyahanuwe ariko ngukurikije ubumenyi abantu tubifiteho ngo bisa naho uko kuri kuba kutarigeze guhishura wowe ubona ari irihe kosa dushobora kugwamo twebwe ubwacu nk'abigishwa ba Yesu dushobora kugwamo rikadushyira mu ruhande rwo kurimbuka umwanya ni wawe ahimbazwe hari ukuntu ngiye mbibona no mu mutwe cyangwa se uburyo bw'ubuzima tubaye umuntu ashobora kugwamo yaba no ku nshuti ye runaka cyangwa ukagwa mu ikosa nawe kuribamo muri ubaho mbona rero no kuri no muri ukuntu mbona no muri iyi nzira bishobora kuzagenda twaharabaho igihe cyo kwitegura haraba kwiyumvamo ko hari bagwamo rya byo kwa inyamaswa y'ijanye cyayo ukumva harimo ariko igihe cyose kugira ngo umuntu azarangize urugamba hazabamo kuba ukunda Imana kuba ufite urukundo wumva ukunze Imana pe kuko umunsi amanywa n'ijoro ukeneye amakuru ayiturukaho ukeneye kumva uko muri wowe Imana si uko nayo ese Imana ko ibintu bivuga gutya inezezwa n'uko nari kwi uburangare gato rero nk'uko babivuze ubumenyi wose kurangara guhuga gato cyane ukaba hano
bari ku nshuti yawe mbona sarangara gato bitewe nuko hari wa mugani nko ngomenye udafite bigatuma niko staruzi nawe ukabuzi isanga ubwo tibingendeke gute ko nari ndabishobora ariko nyimbo umuti wa mbere iki kintu turasonda imana kuyikundura havugwa hari kintu wahereho karuri kuvuga ngo abantu bamwe bashyiraho amagihe ukumva hari inyigisho ziriho zikomeza yesa gutya gutya na gutya bishatse kuba ko icyo gihe kuko kitaba hari n'abaparika yesu ariko turabiritse ukurikije hanyuma niba arakuye umuntu koko ugakurikiza umubano mugira ukunze yesu bitewe n'ibyo yakoze ku bwawe we ntari cyangwa se yakoraga bizatuma wabasha gutegereza runaka unawe utazi cyangwa se ukaba wabasha kuyadaza n'ejo ariko uburangare gato bwo kumva imana tutagira dupiga umusumari mu kubaha imana kuri buri ntambwe ibibazo wubaha imana bibe mu kigeragezo bibe mu kenwa hari nk'ukuntu wari umaze kubivuga uravuga uti ubu ubona leta nkareba kuguha n'amadini ariko ibyo byose uzagamba ufite urukundo wo gukunza imana rwina niwumva udafite kubaha wowe kwibanga ufitanye na ryo kimwe muri byo cyavugwaga yitamburura ariko hari ikintu gifasha abana b'imana gukomera ni uko isaha n'umunota ukunda imana ugomba gukunda imana no kuyubaha kubaha imana byimbitse cyane kuri buri kintu cyose hakaba twebwe no kutibonamo kuko umuntu uzajya mu ijoro ni umuntu ukoresheje umubiri isi na satani uyu mubiri ntugire igikandangwe urebaho mu rwo kutumvira imana buri ntambwe iyi si ntihagire igikangisho na kimwe gukandi bitewe n'uko kugira ngo tubane byose niba wabitsinze ntazabona dukeneye gukunda imana kwakunze ibyo bidukara ikaduha umwanya nk'uyu duhishura amabanga nk'ayo mu mazina imbere yacu hari ibi bintu byinshi muba mushyize imbere azwi n'umuntu uwo ari we wese ariko ukabyumvira ku murongo wabyo ngo ntitubigumaho cyangwa se kubaha imana muri ubu buryo mbona ubwambu umuntu azarusoza ariko kutarusoza bizaterwa no kurangarira n'uburangare no kutagira ubumenyi byumva arakoze Helena bo hari undi se wumva uw'amahoro nawe ngaho nawe reka tumuhe umwanya shutingeho uw'amahoro sinzi niba twumva ndabumva yatashimwe ahimbazwe muri bande muherereye he uw'amahoro anyese mwerereye i Kigali aho ngaho rero hano mba mfite impamvu ebyiri zishobora gutuma umuntu wari umugenzi ufashe intego impamvu ya mbere sinzi niba muri kunyumva ariko yes turimo turumva kuko impamvu ya mbere ni uko ibi bihe by'amahoro bishobora gutuma umuntu w'imana ashobora kwiyaha ayo magambo hano nawe ni mu gitabo cy'intambara ikomeye rwose aho igihe cy'amahoro cyangwa cy'agahenge kigeze ngira ngo sinzi mfite mbyibuka neza uko nabisomye ariko igihe cy'umutekano iyo kigeze nibwo satani abasha kurusha benshi kuko hari abirara kuko igihe cy'ibibazo dushingiye ku kubana uko bumeze uburyo abana b'imana bahora kugira ngo bamenye ngo mbese iki cyo ibiti baracukumbura cyane ni mwo ubwo buryo sinzi muramfashe noneho n'ikindi cya kabiri ni ukutizera bishobora gutuma abantu b'imana batinya kurenganya dushingiye ko aya magambo mu byanditswe byera ya Petero ukuntu yihakanye yesu rero we yihakanye kubera ukuntu yabonaga uburemere bw'ingaruka ashobora guhura nazo igihe yaba yemeye ko yari ari kumwe na yesu natwe rero gutinya kutizera gato cyane kuko kutabana n'imana kuko kuba tutarahindutse mu mitima yacu twe twaremeye kirisito ko akorera mu bugingo bwacu bishobora gutuma dushobora gutinya akarengane
arakoze cyane Agnesi ngira ngo nyine ni umwanya wo gushootingaho umuntu wese agatera ishoti ariko umwanya nk'uyu nguyu impamvu wenda nshyizeho umwanya nk'uyu nguyu uri kubona intumwa zamaze iminsi 40 zitegereje umwuka we sibyo kandi ubuhanuzi bwavugaga iminsi ngahe ubuhanuzi Yesu yari yabahaye bwavugaga imyuka umwuka wazaza mu gihe kingana ntagiye yabahaye ariko byakozwe n'intumwa ningenda nzamuboherereza ariko bamaze iminsi 40 yanditswe mu byakozwe no mu gice cya kabiri ariko baza kurenza indi minsi 10 bakoze ikintu gitandukanye n'icyo bari bakoze muri iyo minsi 40 icyo kintu murakizi ni uko bicunuje sinzi niba mucyumva neza kandi n'Imana nayo nta kuntu yari gushyiramo poromosiyo ngo irekure uyu mwuka icyo bakoze batagikoze niyo mpamvu hari ikintu duhuye guhita twumva uvuga ngo ikintu twakora tugahita tujya mu murongo w'abarimbuka turamutse dushidikanyije dushingiye ku ntege nkeya twagize tugahita dushidikanya ko tutari mu ruhande rw'Uwiteka ako ka mwanya duhita dutakaza amahirwe yo kuba abantu bashobora gukosorerwaho bo amakosa vuga ubwo umwuka wo kwatura ibyaha ntabwo wahita uba ahubwo twahita twigira twahita dufata imyumvire rusange kandi imyumvire rusange ubwo ntirimo kwihana no kuharwa ibyaha kuko nta n'inshingano yo kubwira abantu yuko Yesu aje vuba ngo nabo bagenze gute bamwitegure ubwo ni uguhita isi ntabwo yakomeza mu ikangura ubwo natwe twahita twigira mu isi mu kivunge nicyo cyahita kibaho hariya bavuga ngo abazaba batarakunze kwifatanya n'abakunze kunesha no gukoresha ngo bashikame mu masengesho ngo ntacyo babonye mu gihe cy'imvura y'itumba mu by'ukuri dufashe iriya minsi 10 y'abigishwa mu cyumba cyo hejuru umwami Yesu yaratwababwiye ati mugende i Yerusalemu murindirire we yari azi neza yuko ntabwo ababwiye ngo murindire mugende mwaturirane mugirira n'umutiri yari azi kugumana kwabo ikizahabera umwuka wera yabanaga nabo nubwo atabaga muri bo yari yabibabwiye imbere aravuga ati ntibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamuzi kandi batamurora atari ko mwebwe aho muramuzi kuko abana namwe ariko azaba muri bo yari azi neza mu by'ukuri yuko kugumana nabo kugumana kwabo mu by'ukuri ntabwo igihe kizahinduka ifaruso ko umwuka wera yabanaga nabo yari azi igikorwa kizahakorerwa mu by'ukuri yuko bizabafasha kubona uko bisubiramo bakanabana bituma bubahiriza itegeko rya shebuja mu by'ukuri umusaruro wari ukeneye uraboneka ariko nimurebe mbere gato umusaruro utaraboneka igihe bari bari i Yerusalemu aho babaga mu by'ukuri mu kuzuka kwe uwitwa Tomasi wari uhabuze iminsi batavuze niba ari umwe niba ari ibiri yahushije amakuru kubwo kutifatanya buri munsi n'abigishwa bagenzi be ntabwo basobanuye icyari cyatumye Tomasi atahaba mu by'ukuri umunsi umwe yari yabuze umwami Yesu aza kubabonekera adahari mu by'ukuri bagiye kubona umwami Yesu yazutse arangije arigendera Tomasi agaruka nk'uko yamenyereye bamubwiye bati twabonye umukiza twabonye umwami Yesu yazutse aravuga ati njyewe simbyemera kereka niyibonera nyamara yahaba mu by'ukuri uwo munsi ntabwo yari kwirirwa akeneye ibihamya ibyo yahamijwe na bagenzi be mu by'ukuri hahandi bavuga ngo ubumenyi butimbitse mu by'iyobokamana hariyo abantu batekereza ngo njyewe se ko ntazi gusoma cyane njyewe se ko ntamenyereye ariko ntibamenye yuko niyo umuntu yaba umunyantege nkeya cyangwa umuswa kubwo gukunda kwifatanya n'abakunze kunesha n'ukuri babasha kumva ibiva mu minwa y'abandi bahawe impano zo gucukumbura abahawe impano zo gusobanura ibintu bavana mu ndimi zitumvikana babishyira mu zumvikana abahawe gukurikira kubwo kwifatanya nabo mu by'ukuri
bagira amahirwe yo gusangira na babandi ubumenyi nubwo bo bisuzugura ariko iyo bategeze amahirwe yo kwifatanya hari amakuru batamenya nk'uko Tomasi atayamenya bakayumva amagejo umwuka w'Imana rero yerekana yuko abantu bazaba bafite amahirwe yo kwifatanya n'abakunze kunesha n'ukuri ngo bashikame mu masengesho bazagabana mu by'ukuri ku mpano iva mu ijuru ariko bazahushiye intego bavuze ngo ntacyo bazahaba inote yavuze umunyandiko z'ibanze igihe yerekwaga yanwaga mu yerekwa ngo yerekwe iby'icyo gihe cy'ishungura rikomeye gutyo yabonaga abarimo arimo ngo bari gusenga bari mu mubabaro abamarayika b'abagose ngo yongera kwerekwa abandi ngo bacitse intege ntibarwana ngo barwanye umwijima wari ubagose ngo agiye kubona babona abamarayika barabaretse bajya kwifashiriza basengaga bashikana babandi ngo ntiyongera kubabona yabose abamarayika yabonye abamarayika b'umwijima b'abagota ngo ntiyongera kubabona ahubwo yagumye guhanga amaso ryatsinda ngo rimwe na rimwe ngo babaga umucyo mu maso ku mucyo wo mu ijuru ubundi bakabona bari mu mibabaro ngo bagiye kongera kubona abona mu maso noneho hahindutse abaza abamarayika ati kuriya guhinduka kwatewe n'iki arabwira ati ni imvura y'itumba sibyo ni imbaraga yo mu ijuru ni imvura y'itumba bari bamaze guhabwa imvura y'itumba ariko babandi batashikamye ngo bifatanye n'aho kunze kunesha bo baratakaye ntibongera kuboneka muri iki gihe mu by'ukuri umutego abantu batumva ni kwa kundi abantu umuntu avuga ngo njyewe nzasenga niyo nasengera iwanjye niyo nagira iwanjye ariko hari amakuru abantu batazamenya bagomba kumenyera hamwe na bagenzi babo bavuze ndagira ngo ngarure icyo nanone inoti yavuze avuga iby'impano z'umwuka wera zaboneka mu itorero rya mbere ariko muri iki gihe zikaba zitaboneka yavuze ngo zizongera kuboneka mu mvura y'itumba mvugiye impano kubera iki kubera ko hari ubumenyi budasanzwe umuntu abasha guhabwa kurenza abandi mu by'ukuri n'undi agahabwa ubumenyi kurenza abandi icyo awuhererwa umwuka w'imana asobanura yuko awuhererwa itorero cyangwa gurupe kugira ngo abisangize abandi cyangwa se abe ugendera abandi umwe agaheshwa ijambo ryo kumenya undi agahabwa indimi undi agahabwa kuzisobanura undi agahabwa gutyo ariko buri wese abantu iyo begeranye arabibasanga umwe abibasangiza bariya nawe n'uriya akabibasangiza n'uriya akabibasangiza hari uwigeze hari ikibazo mugeze kubaza aravuga ngo umuntu wabaje ngo mbese ngo nko mu gihugu abantu bose babaye abasenga mu cyo gihugu cyagera kuki none se ntabwo twageranyijwe n'umubiri Pawulo ntiyagereranyije abakristo mu by'ukuri n'ingingo ziri ku mubiri w'umuntu ni nk'uko wabaza ngo mbese ngo abantu bose babaye amaso urugingo rw'amaso umubiri wose uhindutse amaso ntabwo byashoboka ahubwo itorero icyo Imana ikora ni uko ifata ubumenyi bumwe ikabuhereza umwe igafata ubundi ikabuhereza undi kugira ngo abantu nibegerana buzuzanye nicyo gikenerwa rero umuntu aramutse atagize umwete wo kwifatanya n'abandi yaba ameze nk'akaguru kavuye ku mubiri kakajya ku ruhande ntabwo kaba kagikora ntikagenda ntikareba ntikakumva nubwo kari gashoboye kugenda ariko kagiye kadafite amaso ntacyo kakwimarira kagiye kadafite amatwi ntacyo kakwimarira ahubwo mu by'ukuri ibirenze ibyo bitandukanye n'ibyo iyo ufashe amaso n'amazuru n'amaguru n'amaboko ukabyegeranya bigakorana buri rugingo rukora inshingano yarwo kandi buri jisho rikagera kure atari ryo ryagenze hagenze ibirenge buri maso mu by'ukuri buri gutwi kukabasha mu by'ukuri kugenda kukagera kure kandi kutarahawe kugenda ariko na ya maguru abasha kumenya amakuru kuko ari kumwe n'ugutwi niko abantu rero iyo begeranye bagakunda kubana bagakunda gufatanya ntacyo babasha kubura amakuru yose barayamenya abagenzi bakuzuzanya bagashobora mu by'ukuri kudatakara ntibatakare kubera ko babashije kuba hamwe ariko kwitandukanya ni intandaro n'intangiriro zo kugwa no gutakara murakoze ari ubundi se foibe niyo nsenga foibe niyo nsenga sinzi niba twumva yesu nashimwe ahimbazwe iki kintu cyari ingenzi kukiganiraho cyane
kandi imana iha umugisha babashije kubitekerezaho bakumva ko ari ngombwa ariko hari igisubizo kimwe cyonyine mu byanditswe byera kitwereka ko igihe cyagera tudatunguye njye niho ndibuze kigaragaza ko bishoboka ko igihe gishobora kugera tudatunguwe icyo gisubizo nta kindi ibyanditswe byera bivuga yuko dukwiriye gusenga gukora ndetse no kwizera bana b'imana ntabwo gutinda kw'igihe ari twe tubizanye si natwe bizatangiriraho byashoboka ko byaduherukiraho bitewe n'igisekuruza ariko reka buri muntu wese yige kubana n'imana abikure mu magambo abishyire mu bikorwa maze imana ijye itugenera ibyo kurya by'uwo munsi kandi ntiduhane mu bikoye ndumva njyewe igitekerezo cyanjye ari icyo imana ikugire neza amen arakoze foibe hano hari uwanditse Antoinette aravuze ati njye ni ijambo ryavuzwe ngo nabonye abana b'Imana bahunga n'ibigoryi birabakurikira ngo Antoinette ababwiraho ryanditse gusa nangira ijambo nzaho ryanditse ariko ntabwo handitse ibigoryi hamwe handitswe aba ariko reka byivugire we afite umuryo yashatse kubitwaramo ati njye ni ijambo ryavuzwe ngo nabonye abana b'Imana bahunga n'ibigoryi birabakurikira ni notable cyangwa se kitonerwa kubona kuri finale ubaye ikigoryi wibwiraga ko uri mu bana b'Imana byavumburwa gute icyo gihe kitaragera muri kubyumva ikibazo muri kucyumva byanze bikunze abana b'Imana bo barahari ariko se iki kigoryi bavuga kujya mu cyaro kikabishobora ngaho tubane ngaho ngo ni defende point yawe atagira igisobanuro kutayivuze zamuka udusobanurire neza ese ashimwe ari mbazo ma nishimwe cyane kuba turi kumvikana mu kanya hanyuze nko akantu kameze kuri mva ariko nagiye aho hakubite nkuba nyinshi noneho no gusaba sibyo ko twibadeyoza mwaze koze muraduha hari ibintu byinshi babaje kuko harasoreje runaka ukajya kubona ukabonamo n'urwego muri kumva ibintu kimwe turafashe umwanzuro buri wese ku giti cye kuvugama tukibona turi ahantu hamwe mu myumvire imwe gutambuka kwinjira mu kanya gato nkibaza uko biba bigendere nanjye numva birambabaje biranongerera mu by'ukuri usibye ko ari ngaru ufite mu bwonko nka byibu byakubakirwa gusatunga nkarishaka ariko nari njye njyenyine wenda waryumvise n'undi wibuka aho ryanditse vuba aramfata ahadusangize cyangwa se niba nabivuze uko ritanditse ariko umujyo mwawumvise ubwenge bw'imana burakenewe kuruta ibindi byose nshobora kunyobora nkamenya no gusenga kwemewe nyakuri kuririmba kwemewe nyakuri nkamenya guhimbaza kwemewe nyakuri hari ibyo tubona biba bigaragara mu bintu bya cyangwa mu mutengere cyangwa mu kubaha imana ariko kwinjiramo nyirizina ukabona bitufite undi mwenda byikingirije atari imana y'ukuri rurema uri gutengwa cyangwa uri kuranywa imibereho yo kubaha imana muri ubwo buryo cyangwa muri uwo mujyo cyangwa muri urwo rwego rw'imitengere neza cyane wese aho amagambo yagendaga avuga akareba abantu ako bitegereza atari ko abantu nubwo bari gukunga abantu ndetse
Jangan dikunda. Mhm. Amagiye turayabuze Antoinette. Umva umwana utanze megabyte tuzifite bwose birumbe ya platform gute cyangwa n'umukunda ari watu cyangwa n'umwego ku bibazo byo bihe tubitanga ariko iriya mibereho yo kuba banyakuri ubu bwenge buva ku mwaka ku mana yakoba yafite ngo ubwa mbere buraboneye ubundi busiste ubwimbitse twajya gushaka icyo ijambo bwe agaributse aho yabo yavuze ngo dore kubaha imana nibwo bwenge twajya kubona turi gusenga ariko kugahinda ngo umutoza bose urababaje urugendo mfite umwana n'ubyo uvuga ati mbwiye no mu matsinda ni kabiri ko twari tuzi uko ari mu idi ati no mu matsinda ni kabiri Ok. Je vais rapporter Antoinette. C'est ce que je vais faire. C'est ce que je vais faire. C'est ce que je vais faire. cyane Antoinette sinzi gade sinzi ko warugiye kubivuga ko icyo nshaka kuvuga ehe ajyuye na nari nshaka kuvuga kubijyanye ni tujyanye cyanditse kugira ngo twongere tu nagitekerezeho nagiye mbona kenshi cyane aho twagiye dusoma ibihamya ariko ntidutekereze umurongo ku murongo inyuguti ku nyuguti akaba igihe ubusobanuro bw'ababwiriza bagiye batanga bahagaze ku mpimbi hakurikijwe icyerekezo cy'icyo bashaka kuvuga bagahamisha igihamya kidahamya neza ijana ku ijana cy'icyo abantu bashaka kuvuga natwe ntitwiteho kwitegereza uko cyanditse tukagitwara gutyo ugasanga ntabwo ari icyo nshaka kuvuga ahubwo byagiye bikoreshwa ku bihamya byinshi maze abantu bakitiranya imvugo kandi igahinduka gikwira imvugo zagiye kwira zagiye ziyobya abantu bagwira mu mirenge icyo cyababayeho guhakana ibitangazo by'umwami Yesu kuzura abantu ibyo byabayeho mu by'ukuri bigatuma rero abantu batabona umwanya wo kongera ngo batekereze bakabifata kwa kundi gusa maze bigatuma bitiranya ibintu kandi mu by'ukuri wajya mu nyandiko ugasanga si icyo bashaka kuvuga neza ijana ku ijana murakoze ok abarakoze cyane reka noneho
sinzi nimba hari ese arabantu bamaze kuvuga kare bamanika amaboko nibigeze bayamanura ngo tumenye ubu ngubu nimba bakiri gukenera kuvuga cyangwa ubu ngubu nimba reunyongere waba ari cyagiye bamanitse ukuboko kare cyangwa byaba ari ubu ngubu deconnecta device yawe deconnecting kuri bluetooth ubundi woje wongera ijwi twumve ngaho umwanya ni wawe Ongerijwe uri kuvuga buhoro ariko ntabwo twumva Turaza kugerageza ariko nubugasa muzi ko harimo apusinto
noneho hari undi muntu mwamanitse kugira ngo noneho umwanya wa talk tuganirize turatumaze kumva ikibazo aho gishingiye kugira ngo nituje imbere y'Imana tuze kumenya twamaze kumva ingingo nyamukuru n'ibitureba reka twakire uriya muntu umwe usigaye umanitse kuboko witwa Angelique na Imana nasoza noneho turakira undi muntu umwe hano niturangiza dushaka aho duhinira uyu mwanya wa talk turaza kugarukamo turi gusoza amateraniro twakire na Imana Je suis un peu plus de temps. Bibanye nuko yatangiriye igihe cy'icyumweru cyangwa se birangira ry'imbabazi ibibazo gica kiboneka kivuga ngo icy'icyumweru birangira ry'imbabazi ibyago muri byo byose kubanzika kimaze kugira ikibazo turabyo mu gitabo cyo gutegura kaga hasigarana 2005 miyaga ineza kurekugwa n'amalayika bane bayifashe hama bigaragare ko muri leta n'abanyepolitike guca imaze kurekugwa abana b'Imana baca bahura na kaga muzo faishe yangi ajibabazi yako itangazaji kitegeko cy'icyumweru cy'agahato nirangira ajibabazi kitakwanzi kinyinshi tashimye arakoze muvandimwe kugira ngo abajije kuri ya bintu uburyo bikurikiranyije itegeko ry'icyumweru irangira ry'imbabazi ijwi rirenga ndetse no n'ibyago birindwi ngo hazabanze iki nicyo kibazo afite ariko ndi kubona gadi yiteguye guhita agisubiza noneho ubwo namara kugisubiza arahita avuga na point ye kuko niwe warugiye kugukurikira agiye kugisubiza ndi kubona ariko kwiyegeza ibihamya ubwo ngubwo yatangira nta kibazo yesashimwe ahimbaza kuri icyo tubona tuvuga no muri iki gihe nkuko umuzemana abyanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye kugishisho kivuga byanditswe gera n'umurinzi kuba ngo mbere yuko twemera ijambo iyo ryo ryose dukwiye kubanza kureba ko rihura n'iri ngo uku ni kuwiteka avuga icyo bituma navugaga nkufuhira mu by'ukuri handitswe ngo ko muri iki gihe nta kintu kizadufasha kuturinda ubuyobe kereka kwitegereza n'umwami Yesu yavuze ngo ariko uwitegereza mu byanditswe mu by'ukuri ukwiye kureba ese byanditse bitwara umurongo ku murongo kandi atari ukureba umurongo ku murongo gusa ahubwo ukajya no kureba undi mwanditsi wanditse kuri iyo ngingo kugira ngo nawe urebe uko yabyanditse abarushaho kugira ubumenyi dufite bwo kumva indimi bakwiriye kwinjira mu bindi bitabo akareba uko mu rundi rurimi babyanditse kuko haba igihe bandika inyandiko bavana amagambo amwe mu gitabo cy'ururimi runaka bashyira mu kindi hakaba amakosa yo guhindura mu mvugo idahura neza n'ukuri kwanditswe muri icyo gitabo cy'umwimerere nyamara tubafite nk'impano kugira ngo binjire muri rwa rurimi igitabo cyavanywemo barebe aho hantu bumvikanishe uko nanone babisobanuye kugira ngo tugere ukuri kubake kuri handitswe ngo kubyerekeranye rero n'ukwiye bisimburana nubwo tutari buvuge buri kantu kose ariko hari igitabo gitoya kitwa umwiteguro w'imvura y'itumba murakibona nubwo hari babyanditse mu ngero zitandukanye mu bintu bimwe bitandukanye ariko babivanye mu mwuka w'ubuhanuzi turareba ku cyigisho kivuga imvura y'itumba
niho ngerageza ko gusoma kugira ngo ahari mu byumve baravuze ngo simfite iki igihe kindi nasobanuramo igihe umwuka wera azatangirwa ubwo marayika ukomeye azamanuka avuye mu ijuru agafatana na marayika wa gatatu kurangiza umurimo ukorerwa iyi si ubutumwa mbabwira nuko umutekano wonyine dufite dufite uri mu kuba twiteguye ihemburwa ryo mu ijuru niwo umutekano wonyine dufite amatabaza yacu akabacanye kandi yaka barakomeza nubwo umugaragu w'Imana aterekanye igihe nyakuri cy'itangwa ry'umwuka yavuze yuko mu itangiriro ry'igihe cy'amakuba imvura y'itumba cyangwa guhemburwa kuvuye ku Uwiteka bizaza byari itangira ry'igihe cy'amakuba ngo tuzakimenya ute twegereje iki gihe igihe itangira ry'igihe cy'amakuba abantu bazigabanyamo amatsinda abiri abafite ikimenyetso cy'inyamaswa n'abafite izina ry'Imana mu ruhanga rwabo icyo ni ikimenyetso cyatanzwe cy'uko igihe cy'amakuba kizaba cyegereje nihaboneka icyo kimenyetso cyo kwigabanyamo amatsinda ngahe abiri nyamara yavugaga ko muri icyo gihe tuzaba dutegereje muri cyo arimo imvura y'itumba izasukirwa hano rero yavuze ngo iyo twimutse hakurya aho bakomeje kuvuga aravuga ngo mu itangira ry'igihe cy'amakuba twari twujujwe umwuka wera ubwo twagendaga twamamaza isabato birenze byari bisanzwe arakomeza ati itangiriro ry'igihe cy'amakuba ryerekanywe ahangaha ntabwo ryerekeye igihe ibyago birindwi bizasuka ahubwo ni mbere ho gato bitari byatangira gusukwa ubwo Kristo azaba akiri ahera cyane urumva ariho icyo bita kwigabanya mo kabiri kwaba Kristo mbo noneho agahita twinjira bika twinjiza mu gihe cy'itangira ry'igihe cy'amakuba mu gihe cy'itangira ry'igihe cy'amakuba icyo gihe bavuze twinjiye mu bindi bitabo dusha umufite umwanya twahinjira ku mwanya ntawo bavuga ko ni igihe kizaba ari igihe kigufiya ariko kirimo ibyorezo kirimo ibintu bibuze umutekano imivurungano n'ibiki muri icyo gihe mwo ndani nimwo umwuka wera azatangirwa imvura ituma izatangirwa ibyo hano berekanye rero ko bizabaho mbere y'ibyago birindwi kandi muri icyo gihe bakomeza bavuga yuko icyo gihe kizarangirana n'igihe kirangira ry'imbabazi nabivuga niko byanditse mu by'ukuri washaka ihamye nabishaka twaza kumwereka aho abisoma bivuga ngo kwigabanya kuko Kristo tugahita twinjira mu gihe cy'itangira ry'amakuba igihe cy'itangira ry'igihe cy'amakuba muri cyo imvura y'itumba igasukwa itangira ry'igihe cy'amakuba kikarangirana n'irangira ry'imbabazi noneho mu by'ukuri Kristo azaba avuye ahera cyane kuko bitashobokaga ko Kristo ibyago birwiswa Kristo akiri ahera cyane ahubwo kuko narangiza umurimo w'ahera cyane imbabazi zizaba zirangiye ibyago birindwi bizahita bigwira isi babisobanuye n'umuntu ntambara ikomeye n'abafite cya gitabo gitoya abo mu Rwanda kiriho cy'intambara ikomeye kiriho umuntu ufite inkota naho barabisobanuye no mu bindi bitabo bagiye babisobanura mu by'ukuri ibyago birindwi bizaza ari uko imbabazi zirangiye kuvuga ngo nibyo bizaba birimo zangorane hanyuma hakurikiyeho igihe cy'amakuba ya Yakobo murakoze Imana iba umugisha ngira ngo reka ngaruke gato ku cyo nari navuze kare mvuga ku bijyanye n'uko dukwiye kwitegereza uko abantu ibintu twabyize hari ibintu twize kubera ko abantu bari bahagaze babyigisha tugahita tubifata gutyo wajya no mu kindi cyerekezo ugasanga n'abandi bari gukoresha ya mvugo ariko niba wowe warahawe amahirwe yo kumenya gusoma ukwiriye kujya wihuta ijyanye ukajya kukisomera umurongo ku murongo kugira ngo tubone uko twubakira ku byanditswe koko ariko byanditswe kandi kugira ngo tubihagarare ntange urugero ruto kuri mushiki wacu warukoresheje ariya magambo avuga ko niba cyavuze ko yabonye
duhunga n'ibigoryi biradukurikira. Iryo ni ijambo abantu benshi bakunda gukoresha ababwiriza n'abandi bose bigisha kuko rya ryaheze byandika mu mitima y'abantu. Ariko hano mu ntoki mpafite ubusobanuro bw'ubuhanuzi bw'igitabo cya Danieli n'ibyahishuwe. Iryo jambo naho bararikoresheje ariko nimwumve icyo berekezagaho. Ni ku ipaje yacyo ya 76 baravuze ngo Madame White yabibonye nkaho yari ahari. Niko kubyandika ati mu gihe cy'ibyago twebwe twese twahunze mu midugudu n'ibirorero ariko ibigoryi biradukurikira byinjira mu mazu twari twihishemo bimanika inkota bashaka kudutikura zimenekera mu maboko yabo zigwa hasi ari ibice. Mbese abo bantu bari bahunganye n'abantu b'Imana. Tubyumve neza rero abo bisi ibigoryi bakurikiye abantu b'Imana ntabwo ari abantu b'Imana bahushije intego cyangwa bashunguwe bavuyemo n'ishungura ahubwo nabo bise ibigoryi n'abantu bazaba bari gushaka gutsembaho ubwoko bw'Imana ahubwo niko byanditse no mu bindi bitabo kino bitabo cy'ibyatwa byo bisi meruka n'ahandi ushobora kureba ariko ukabikurikira iyo urebye mu byanditswe byera mu ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana ku ipaje iheruka hari amagambo ajya kumera nk'ayo igihe umwami Yesu yendaga kuzamurwa yari ari mu rugendo ari kugenda Petero amuri inyuma maze Petero ngo akebutse inyuma uraza kubisoma abona wa mwigishwa Yesu yakundaga yabakurikiye maze Petero abaza umwami Yesu ati mbese databuja uyu we azamera ate maze umwami Yesu aramubwira ngo niba nshaka ko agumaho kugeza igihe nzazira upfiki nkurikira niko byanditse ngo nuko rero iryo jambo riramamara ngo uwo mwigishwa ngo ntazapfa ngo nyamara ngo ntabwo yavuze ko atazapfa ngo ahubwo yaravuze ngo niba nshaka ko agumaho kugeza igihe nzazira upfiki nkurikira. Ndagira ngo rero mu by'ukuri tugaruke ku murongo wo kubasaba mu by'ukuri ni byiza kwiga no kuba twarumvise ariko tugasubira aho byanditse tukabyirebera ukabivuga ku buryo umuntu akubajije ati mbese koko warabisomye ukabavuga ngo yego koko narabisomye kubera ko umugaragu w'Imana Petero avuze ngo ntimukazimye umwuka w'Imana kandi ntimugahinyure ibihanuro ariko mugerageze byose mugenze mute ubundire ibyiza. Murakoze Imana iba umugisha. Hano yaravuze yuko mu itangira ry'igihe cy'amakuru imvura y'itumba cyangwa guhemurwa kuvuye ku iteka bizaza. Ese itangira ry'igihe cy'amakuba n'itangira ry'igihe cy'ububabaro ibyo bintu umuntu yabikomeza gute? Amakuba ntayahe umubabaro n'uwuhe? Ibyo ndajya ngo mubifasheho ntabwo arabajije arabajije ati itangira ry'amakuba rivuzwe ni irihe n'ibimenyetso bizariranga ni ibihe no n'umubabaro itangira ry'igihe cy'umubabaro ngaho gakomeza ari cyo tuvuga umubabaro akaza n'umubabaro wa Yakobo ni ukuvuga rero tubona yuko mu gihe mu by'ukuri itangira ry'igihe cy'amakuba ntabwo ari amakuba azagwirira abantu b'Imana ni amakuba ni ku rwego rw'isi ni igihe kizarangwa n'ibyorezo igihe kizarangwa n'imitingito igihe kizarangwa ibishyitsi igihe kizarangwa kwiyongera kw'abapfa intambara babyanditse mu mvanuzi wabo ngo nitubibona ngo tuzamenye ko ari ikimenyetso cyerekana ko mwuka w'Imana ari gukurwa mu isi icyo gihe rero nicyo kizabanziriza bizabaho imbabazi z'igihari ni igihe cy'umubabaro ariko uvanze n'imbabazi ariko noneho mu byago birindwi ibyo ni igihe cy'umubabaro utarimo imbabazi kandi ibyago birindwi bireba abantu bazaba batarashyizeho ikimenyetso cy'Imana ihoraho noneho hakaza umubabaro wa Yakobo noneho igihe bazaba bamaze kuribwa ni gutangira kuribwa n'ibyago bari kuribwa n'ibyago birindwi
bakavuga ko abana b'Imana ari bo bateje ibyo byabo bagashyiraho itariki mu byukuri yo kwibasira abantu b'Imana babakuriye uburinzi bwose bahabwaga na leta mu byukuri kurengerwa n'amategeko y'igihugu mu byukuri igihe itegeko ryo kwica rizatangwa batanugagije itariki abantu b'Imana bagahunga bazaba binjiye mu gihe cy'umubabaro wa Yakobo aho bazatakambira Imana ku mwanya n'ijoro kugira ngo ibarengere kuko bazabaciriwe iteka ryo gupfa nubwo umunsi uzabuta utaremeso aho niho bitandukaniye ariko igihe cy'umubabaro ugiye itangira igihe cy'umubabaro ni rusange mu bantu bose rebye bona n'icyo gihe twe turi mu twebwe ubu tuvugana turi mu gihe cy'itangira ry'igihe cy'amakuba byatangiye igihe Kristo bwigabanyaga ku rwego rw'isi amatsinda abiri muri tewe kuri itumba mu kwitegura kaga heruka ho barabyandika neza bakabisobanura kwitegura kaga heruka amatsinda abiri bakerekana yuko ubu Kristo buzigabanyamo indaro ebyiri cyangwa se amatsinda abiri hakurikije umvugo umuntu abyumvamo bagahita berekana yuko itsinda rito rizarenganywa n'itsinda rinini barabisobanura cyane kuri iyo ngingo uzasoma ibyiciro bibiri by'abantu ku isi murakoze bo rero ubwo uriya umuvandimwe warubajije nimba akeneye ko mu bimuna nambaringira mu kabimushyira kuri nimero aho ati twitangira igihe cy'amakuba ryiganjemo irangira ry'imbabazi rizarangira n'igihe cy'imbabazi byo rizatanga ibimenyetso ko imbabazi zigiye kurangira byinshi byihuta imiyaga imivu aho yemwe n'intambara ibyorezo izaba ryiganje impanuka ku butaka mitingito rikurikirwe akeneye yumva ngo itangira ry'igihe cy'amakuba demanche ibyago birindwi imvura y'itumba ijwi rirenga ashaka kumva ibyo bintu ukuntu bizakurikirana noneho rero yego hano bavuga kwigabanya kw'amatsinga biri ku rwego rw'isi hakaza itangiriro ry'igihe cy'amakuba kizaba kirangwamo ibyo byorezo hagakurikiraho imvura y'itumba hagakurikiraho kurangira kw'imbabazi hagakurikiraho gusukwa kw'ibyago birindwi aribyo bizaba birimo amakuba hanyuma dimanche nkuvuga ngo dimanche ntabwo nyifite neza kuri iyi mbonerahamwe ndi kuvuga kereka hari ufite amakuru yayo yaho ijya ariko dimanche ntago ivuga yuko izatangazwa nyuma y'imbabazi oya nuvuga ngo ibyago birindwi n'ibisukwa bizaba byarangiye nyine dimanche ntabwo nyifite kuri iyi mbonerahamwe kereka hari undi ufite amakuru yayo y'ahantu wayishyira ariko ibyo ufite ni ibyo ngibyo uburyo byakuka ariko biranditswe twebwe turi mu itangira ry'igihe cy'amakuba kiraza gukurikirwa nyine no kurangira kuko byanditswe mu itangira ry'igihe cy'amakuba nimba imvura y'itumba yarasutswe hari icyo niyo mvura y'itumba isukiwe kuko haranditswe ngo ubwo twagendaga twamamaza isabato birenze uko twabikoraga mbere bivuze ko icyo gihe kigomba gukurikirana no gukurwaho ku isabato abantu bazahagarara igihe isabato izaba yakuweho ni bande ni abazaba basukiwe imvura y'itumba kugira ngo babashe guhagarara muri icyo gihe kuko imvura y'itumba izashoboza abantu kudepasa itegeko ry'icyumweru n'akarengane karyo ibabashije kubona ibyago birindwi ibabashije no kuvuga ijwi rirenga mu muburo uheruka none baranditse baravuga ibijyanye hari muri iki gitabo cy'umwete imvura y'itumba nyine baranditse ngo nubwo ari ukuri ko abenshi bo mu itorero ryasigaye bameze nk'abo mu itorero ry'Laodikiya benshi muri bo bazagusurwa nyamara mu itorero harimo imbaga y'abantu bakiranuka bazumvira inama ya Kristo umuhamya w'ukuri bazategurirwa kwakira imvura y'itumba ariwo mugabane wo kubwiriza ubutumwa buranguruye maze bitegure guhinduka babandi babo mu itorero batazagusurwa urumva ni imigabane ibiri izabihisiza bari baravuze ko izahita iza mu itorero bamwe bagosorwe abandi bumviye inama ya Kristo ariho bavuze mu byaduka yuko ari ukwihana gucisha bugufi imitima yabo binyuze mu kwihana no kwatura ibyaha byabo abo ngabo nibo bazasukirwa imvura y'itumba bitegure kubwiriza ubutumwa buranguruye baravuga ngo iri ni itorero ryasigaye ntabwo Imana rero izayobora irindi torero
ubwo abakiranutsi bazavuga bafite imbaraga bahishwa n'imvura y'itumba abantu ibihumbi byinshi bazasohoka mu matorero yaguye babe abahamya ba b'umukiza wabo kandi bazishimana n'abanesheje bose ubwo bazaba bahagaze ku nyanja y'ibirahuri byumvikane rero ko imvura y'itumba izasukwa mu by'ukuri bari kujya kurangurura kwerekana ukuri kuzuye kuko no muriho niho Yohana yumvise igihe hatangazwaga ibyo kurimbuka kwa Babuloni Yeshuwa 18 murongo wa 4 ngo nuko numvira indi jwi rivugira mu ijuru ngo bwoko bwanjye nusohokemo hano benshi bazasohoka niko bavuze bazabumvise iryo jwi rivuga ngo bwoko bwanjye nusohokemo kugira ngo mudafatanya n'ibyaha byabo kandi mudasangira nuko byago byabo niho tuma bavuze ngo ubwo abakiranutsi bazavuga bafite imbaraga baheshwa n'imvura y'itumba abantu ibihumbi byinshi bazasohoka mu matorero yaguye babe abahamya b'umukiza wabo kandi bazishimana n'abanesheje ubwo bazaba bahagaze ku nyanja y'ibirahuri ngira ngo ukurikije uko iyi mbonerahamwe uri abashaka imbonerahamwe arebe kwitegura kagaheruka paji ya 11 hari imbonerahamwe y'ahazaza ngira ngo nitangira mu bihe byose muri imbonerahamwe igikomeye muri ibyo bihe byose ni igihe duhagazemo kuko igihe duhagazemo nicyo gushyirwaho ikimenyetso n'imvura y'itumba iki kiye nikirangira uragomba kurenga imbaraga imuhesha ku depasse iraba yatanzwe kuko tureza twinjira mu kintu cyitwa kurangira k'umurimo n'itegeko ry'icyumweru abagomba guhagarara muri iyo tegeko ry'icyumweru niho abantu bitwa bazarangiza umurimo ni naryo toro rizarengana ibyo bizakurikirwa n'akarengane nyine gaturutse ku itegeko ry'icyumweru akarengane nyuma yako ari ikintu cyitwa irangira ry'imbabazi rero irangira ry'imbabazi hakaba ibyago birindwi ngira ngo nimba namwe yumvikana kuri iyo paji ya 11 yo kwitegura kagaheruka uraza kwasanga imbonerahamwe imeze neza ubwo ni itangira ry'igihe cy'amakuba noneho muri iryo tangira ry'igihe cy'amakuba turimo niho hari imvura y'itumba no gushyirwaho ikimenyetso hagahita hakurikirwa rero n'itegeko ry'icyumweru itegeko ry'icyumweru rigomba gukurikira ibyo bintu byose ariko intambara ikomeye paji ya 431 handitswe ngo igihe ubutumwa bwa Marika wa gatatu buzaba burangije umurimo wabo imbabazi zizaba zirangiye ku banyabyaha bo mu isi bacumuye ni igihe ki ubu ngubu turi mu butumwa bwa Marika wa gatatu ariko ntabwo burarangiza umurimo wabo kurangiza umurimo wabwo uzarangiza umurimo wabwo ari kwabonetsemo icyitwa itegeko ry'icyumweru ikintu cyitwa gushyirwaho ikimenyetso mu buryo bugaragara bwa finali nibwo ubutumwa bwa Marika wa gatatu buzaburangije umurimo wabo ubwo ngubwo hepfo handitse amagambo avuga ngo ubwoko bw'Imana buzaba buri ahantu ha bwonyine bwarakira imvura ry'itumba ariyo guhemburwa guturutse ku mwami Imana iyo bageze aho bashyira mu gihe cyashize barakira imvura y'itumba byo babishyira mu gihe cyatambutse bazaba barakiriye noneho marayika ngo wari wa ngo marayika aguruka atangaza ko ngo abera bamaze kubarwa n'abagaragaje ko ari indahemuka ku mabwiriza y'ijuru bose bashyizweho ikimenyetso cy'Imana n'ikigeragezo giheruka cyamaze kugera mu isi aha n'ikigeragezo bose bagaragaye ko ari indahemuka bashyizweho ikimenyetso ubivuze neza ko ikigeragezo giheruka cyageze mu isi kandi ko abagaragaye ko ari indahemuka bose bashyizweho ikimenyetso uri kumva ntabwo ikimenyetso cy'Imana kizashyirwa ku bantu kuri dimanche ahubwo dimanche izajya kuza igaragaza abantu bashyizweho ikimenyetso mu bantu bose bazukuri none icyo kintu kizakurikirwa n'iki rero nuko abo bantu bashyizweho ikimenyetso bazasukirwa n'imvura y'itumba iyo mvura y'itumba niyo izababesha guhagarara muri dimanche dimanche nicyo cyitwa ikigeragezo cya kangahe giheruka noneho rero bizakurikirwa no kurangira kw'imbabazi kurangira kw'imbabazi gukurikirwe n'iki ibyago birindwi hakurikiraho ikintu kimwe cya nyuma navuga yuko abantu bazaba bagororewe cyitwa kugaruka kwa Yesu ubwo rero iyi mbonerahamwe irasobanutse icyo navugaga rero nanjye mubita umusumari ku cyo na kuri pone natanze ivuga ngo ni mbese ni iki twebwe cyadutera kurimbuka ku bundi turamutse turangaye cyadushyira mu ruhande rubi ku buryo natwe dushobora utararangiza kurangira kw'imbabazi na dimanche ubwo hazabanza dimanche imbabazi zirangizize yego zirangire nyuma yego ubundi ukurikije ibihamya dimanche itangajwe imbabazi zizaba zirangiye ariko harimo igihe gitoya tutazi icyo gihe gitoya tutazi ni icyo cyitwa kurenganirizwa iyo dimanche sibyo
ariko bazarenganwa nibandi kandi bazarenganirizwa iki hari umusaruro mutoya uzaba ukiri muri Babuloni none abo bantu bazarenganwa kugira ngo umusaruro w'abantu bimwe kuri kubijyanye n'amategeko y'Imana 10 ariko bakaba barahawe kuri kubijyanye n'andi mategeko abo ngabo babona ukuri babona n'uruhande bakwiriye guhagararamo mu by'ukuri niho niho byanditswe niko byanditswe abo bantu rero bazaba bagenewe igihe cy'imbabazi girango ingingo ya 356 yo mu byaduka iravuga ngo umusaruro ngo umurongo w'abazajya batuvamo uzuzuzwa nabo Kristo yagaragaje nk'abaje mu isaha ya 10:00 byumvikane ko twebwe hari abantu bazatuvamo abo bantu Imana izabashyira impamvu mu mitima zituma bavamo kubera ko batejejwe iyo myanya ihita ijyamo babandi bitwa bwoko bwanjye baze buzuza umurongo w'itorero ry'Imana yashoboka ko bari kuri platform ariko abazatuvamo Yesu yabagaragaje mu Mateyo 24 avuga ngo nibwo benshi bazasubira inyuma bahere ko bagambanirane bangana ntabwo rabagambana ntabwo araba hariya mu madini yagaragaje Yesu aho abazasubira inyuma bari abagenzi bagenda bazasubira inyuma bagendaga abasubira inyuma rero hari imyanya izaza abitwa bwoko bwanjye bahamagawe n'amaraso ikimenyetso cyo kurenganwa ku itegeko ry'icyumweru baze bahita basova ya myanya buzuza umubare icyo kintu rero nicyo cyitwa agaheka imbabazi kari mu itangazwa ry'icyumweru nyuma y'uko itangazwa ry'icyumweru ritangajwe n'akarengane karyo ntabwo tuze interivare ihari ntoya kugira ngo ibyago birindwe bisukwe ari nayo ibanziriza irangira ry'imbabazi ntabwo tuza kugaho ko kazaba kangana ariko karahara kugaya ubwo rero washakaga imbonerahamwe njyewe icyo navugaga ni uko wenda uyu yaraciyemo gatoya ariko hari ikintu dufite cyitwa gutsindishirizwa kubwo kwizera kirimo imigabane ibiri gutsindishirizwa kwa mbere ni ukuduhesha kuba abaturage bahe bo mu ijuru sibyo noneho gutsindishirizwa duhabwa hari gutsindishirizwa duhabwa ni uko dukorera sibyo se ari uko duhabwa ni uko duhabwa twizeye uko dukorera ni ukuduhesha imico yo kuzaba abatahajuru iyo mico rero yo ntabwo umuntu aryama ngo agende ngo ubwo Yesu kuva yaransindishirije birabaye ahubwo gutsindishirizwa dukorera ni imico na ya mirimo y'abera yitwa imyenda sinzi niba muri kubyumva ntabwo rero umuntu utarejejwe n'ikintu cyagwa y'Abisirayeli baragiye n'umwana w'intama baramuriye aho yemwe bose bari baratsindishijwe n'amaraso ya Yesu ariko kugera i Kanani ikintu cyatumye Imana ibagabanya igatuma hagerayo babiri gusa mu bari babazwa mu 1,000 numva nanjye 1,000 byari byabazwa ikintu cyitwa kwezwa n'imitima yabo yinangiye nicyo cyatumye Uwiteka abagabanya kandi ntabwo Uwiteka uburyo yakoraga yabuhinduye muri iki gihe ahubwo ikintu cyitwa kwezwa Uwiteka azagishingiraho cyane kugira ngo abantu bashyirweho ikimenyetso nta muntu n'umwe uzashyirwaho ikimenyetso ataratsinze ifuti ryose ryo mu mico ngira ngo iki kintu rero cyitwa kumvira ukuri ziriya intambwe 5 zo kurokoka dufite ni intambwe zitwa kumvira ukuri urufunguzo rwa mbere rurimo rukomeye njye nabonye rukomeye urukurikiza ibindi byose bikikora urufunguzo rwitwa guhinduka k'umutima iyo umuntu yagize guhinduka k'umutima kuzuye nicyo nayo yari mvuga abantu benshi barahunze bahita bigira muri business kandi barakira abandi bahita bahitira mu madini kandi barahembuka ubona yuko bakoze n'amavuna ubona yuko bubatse n'insengero ariko aho bahungiye ntabwo umwuka bahunganye n'icyatumye bahunga aricyo bari gukora uyu munsi uri kumva aho bishingiye ku rufunguzo rwitwa guhinduka k'umutima niho ikibazo kiri kuko icyaro bakirimo ariko ibyo bintu bavuye hano bahakanye ko amadini umurimo wayo urangiye bagiye mu murimo mu madini uri kumva hari ikibazo cyitwa guhinduka k'umutima kandi niba hari ahantu wagize agapanike umutima wakureze inenge wowe ugashaka kubyubaka kandi birwaye Imana nayo izashyira ahantu handitswe ngo mu Tesalonike 2 ngo kuko banze gukunda ukuri nicyo gituma Imana izabohereza ubushukanyi bukomeye kugira ngo bizere ikinyoma abanze gukunda ukuri bose bacirwe biteka ngira ngo rero ikintu cyitwa twebwe umutego dushobora kugwamo tukarimbuka ukurikije aho tugeze ni ukwanga gukunda ukuri intambwe uko Imana yitanze ukwiriye guhita wumva kuko niwanga kumva Uwiteka azashyiraho ikiganza ntabwo azaguha izindi ntambwe kandi ya mbere utayirenze Uwiteka nawe yaba akoze ibintu bitari feya cyangwa biri amadesordere agomba kugufungira kuri iyo ntambwe kugeza aho uzashirwa winangiye cyangwa ugashyirwa umenya ikosa ryawe ukabaza ati icyaha cyanjye ni ikihe aho ngaho ukereshwa ukuri nicyo Yesu yavuze ngo ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri umutego rero dukwiriye kumva uko duhutezwe wo kutumvira ukuri
umutima wakurya ku ngingo runaka waba ugikora icyo kintu ugasaba Imana ati Imana iki ngikora kubwo intege nke zanjye ntabwo ari uko ijambo ryawe ritakimbujije Imana igashaka imbaraga yo gutsinda izo ntege nke ariko kwihagararaho bizatuma abantu bagungana ubwoba umwuka wera abakurweho ari arumbanza ariko kandi n'uyu nguyu hari ijambo bari bakozeho dute urariya urubura buryo urimo sobanura gukiranuka ku buryo bibiri gutsindishirizwa ku buryo bubiri byanditswe hano mu kwitegura kaga gaheruka iyo bavuga gutsindishirizwa gutsindishirizwa hari ugutsindishirizwa duhabwa duteganyirizwa ari no gutsindishirizwa duhabwa ni cyo rero bari bashatse gukosoraho narishyize mikosa rero rishyize mikosa kuko wabuvuze kuko dukorera mu yandi magambo hari ikintu abantu wenda bagomba guhita bumva mu by'ukuri mu buryo bwahoranije bango twebwe twemererwa kushyirwa mu bitabo byo mu ijoro amazina yacu akandikwa imbabazi kandikwa imbere y'amazina yacu iyo dutsindishirijwe by'agateganyo nyine ibyo duteganyirijwe sibyo noneho twezwa cyaturekerwa urubanza akagenzuzi kuri twe ruturekera muri icyo gitabo ku bw'imirimo none dukora niyo mpamvu bavuga ngo barebwa ngo mbese wakoze iki ku bw'ubuntu bw'Imana wateganyirijwe yego none wahabwa ijuru cyangwa waryegurirwa ukazaritura numa byiteka ibyo rero bizaterwa noneho n'uburyo twagenje gute twitwaye ari ibintu natwe tumenyereye kandi iratubona mu by'ukuri urabona iyo umuntu afata umwanzuro cyangwa se agize amahirwe kugira ubuntu n'Imana agafata umwanzuro wo kwigurira Imana akihana akacura ubona ko muri iyo saha abafite mu by'ukuri icyo umutima mushya sibyo ukabona ni umuntu w'Imana kandi wo mu ijuru bakandika ko ari uwera ariko mu by'ukuri umutima we waramaze guhinduka koko ahubwo uba wazinutswe ariko ntazi ko muri we harimo intambara y'imibereho ye hari ibyo yakundaga ashobora kuzahamagarirwa na kamere yo kubisubiramo hari imyitwarire ntaragerageza mu by'ukuri arimo aratura ko ejo yarakariye Simoni yarakariye runaka kuko yumva bizinutswe ariko ejo ntazi icyo runaka azamugerageresha kandi ari mu ntege nkeya icyo bita kamere y'ikongera ikazamuka akwiriye kugira imibereho ihindutse mu by'ukuri koko mbese koko akabuwera mu mico no mu ngeso bivuga ngo noneho arabiko uko kwera ngo kugomba guterwa n'urugamba noneho we yarwanye akaba wa ubundi yabazwe ko ari we mu by'ukuri buri araho banditse Salomo yanditse mu byanditswe byera aravuga ngo ntukarate umuntu ataravuga sibyo ngo tuno wa muntu mu myanya so nziza ni ikindi kandi we ntarawumva umuntu yenda numara kumurata rero najya kuba akavuga mayagwa cyangwa naza akavuga ikinyuranye n'icyo wamuraseho nawe ubwe arakorwa n'isoni igihe rero abantu mu by'ukuri Imana yanditse ko turi abera ijambo ry'Imana risaba ko natwe tugomba kubihirimbanira kugira ngo mu by'ukuri mbese ya mico ihinduke iyacu noneho bwite atari yo tubonye muri icyo kirasaraso cyo kuzinukwa ahubwo umutima wacu ubuhindutse wese ari cyo bavuga ngo byago bwa kabiri yego ngira ngo reka tubisobanuze tubitsindagize n'uyu mugani kuko paji ya 40 mu gitabo cyo kwitegura kaga gaheruka niho handitse urugero rushyitse hari gutsindishirizwa kw'agateganyo muri Kristo no gutsindishirizwa duhabwa bahavuga ko irya ryo banga ryo kunesha sibyo ubwo ni ubuvuga ngo ibi bintu nibyo umwami Yesu yavuze mu mugani uri muri Matayo 20 aravuga ngo ubwami bw'Imana tubusobanuze mugani iki avuga umugani w'umwana w'umwami arongora aravuga ngo nuko atuma kubantu ngo nibaze ubukwe bwiteguwe nuko ngo abantu barangije baramuhakanira umwe ati ngewe ati narongoye undi ati ngewe ibimasa byanjye by'amapfizi ngiye kubigerageza undi ati abandi bagenda bamuhakanira ngo nuko shebuje ararakara cyane abwira abagaragu ati nimugende mujye mu mahuriro y'inzira abo mubona bose mubahamagare baze binjire mu nzu yo gucyurizamo ubukwe ngo bahamagara abantu baraza bicara mu bukwe ngo inzu yuzuramo abasanga noneho umwami yinjiye gusiriveya no kureba yuko ibintu bimeze ngo abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe arangije aramubaza ati mugenzi wanjye ni iki cyatumye winjira aha ngaha utambaye umwenda w'ubukwe harya ngo yaravuze arahora rwose
arangije aramubwira ati rebe ni bakuzirika bakobahamaguru n'amaboko bakujugunya hanze niho bazaririra bakahekenyera amenyo. Iki kintu rero kitwa kugera mu nzu yo gucyubiza mu bukwe kigereranywa no gutsindishizwa no kugera mu bitabo by'ubugingo, sibyo? Kuko iriya nzu yo gucyuriza mu bukwe nicyo kintu cyanditswe mu byashyize cya 13 murongo wa 8 abantu bose bageze muri ibyo bitabo. Ariko none umuntu utambaye umwenda w'ubukwe hagomba kongera gusuzumwa muri uwo murimo wo mu gitabo, hagasuzumwa ko abo bantu bageze mu bitabo ko bambaye imyenda ibahesha kuba muri ubwo bukwe. Uwo mwenda rero ni umwenda witwa kwera, kuko imyenda tuyisanga mu byashyize cya 13:18 ungureva imyenda yera. Uwo mwenda witwa urukundo, sibyo se? Nuko rero mu bitabo by'ubugingo nubwo twagezemo twababariwe, ariko hagomba kuzongera hakaza ijisho ry'umucamanza rikongera rikareba ngo nibyo koko Gadi yaratsindishirijwe, Nason yaratsindishirijwe, Odira yaratsindishirijwe, Migambi yaratsindishirijwe, ariko aya mazina nimureke dusuzume turebe kuva batsindishirijwa, turebe imico yabo nimba yarageze ku butungane bwa Yesu Kristo. Umuntu wese izina rye risanzwe ritaragezweho bakavuga ati ku ruhande nuwo murimo w'umucamanza. Ubwo rero mu bitabo nibyo koko twagezemo, ariko ikintu kitwa kwigenzurisha amahame yo kwera n'indi nshingano dufite binyuze twahawe. Umva, Imana yandikishije ikandikisha ko tugomba gukora na siporo, ikandikisha n'amazi tugomba kunywa, ikandikisha n'izuba tugomba kota. Iyo Mana uri kumva izatwihanganira ngo tuboneke mu 144, Imana ikubwira ati byibuze ku munsi ujye ugerageza wirukanke mu muhanda iminota 15 n'ibyanga uzimbuke ikiziriko, kugira ngo imibereho yo kwitungira amagara ishoboke. Ubwo uri kumva tuzihanganirwa, twebwe ubu ngubu tugeze ahantu bisaba yuko twigenzurisha amahame yo kwera no gutungana. Otherwise ku ruhande, ijisho ry'umucamanza ku ruhande ngo abo bantu bazirengagize. Uwiteka rero atugirire neza, adufashe. Ubwo buri muntu wese yumvise iki, tugiye kujya mu mwanya wo gusenga. Y'ibintu nk'ibi biri kuvugwa turi muri toke nk'ingiyi, ni toke ibishimishije cyane, kuko hari umuntu ugera hagaceceka akumva bakubise kuki adatungana, aho akavuga ati gaceceke batavuga n'ikindi, ukumva bakubise ku kintu bavuga ati birakomeye. Noneho umuntu akagenda yisuzuma mu kujya imbere y'Imana. Rero umuntu ashyira Imana ibijyanye n'ibitagenda nyine, akavuga ati Imana hanatsinzwe naha natsinzwe. Ubwo rero tugiye kujya imbere y'Imana kugira ngo bize kugenda neza, sibyo se? Turatekereza ko nawe tuniganye ijambo. Twebwe abari hano live kuri tele turaza kugeza saa 3 murabizi, ubu tugeze saa 10, ubwo turabura amasaha angahe? Saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3. Ubwo turacyabura twebwe hafi amasaha 4 n'igice, 5 gutyo 4 n'igice. Turacyaraha mwebwe ntabwo tuzi uko mwabiteguye, ariko tugiye kujya mu mwanya wo gusenga. Hano hari umudendezo, umuntu wese arajya abikora uko yabiteguye. Tugiye rero ari ijambo nari ngiye nari gushaka. Hano mbyeshu ngira ngo ni ijambo ry'ikimenya bose. Aho banditse hari mu byeshu ravuga ngo twishime, tunezerwe, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, kandi umugeni we akaba arimbishijwe, ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza utanduye. Bavuga ngo uwo mwenda w'igitare mwiza utanduye niyo mirimo yo gukiranuka yabera. Niba urumva noneho mu by'ukuri nari ngira ngo mbihuze nawe utari wambaye umwenda w'uboneka. Urumva ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza utanduye, umwenda w'igitare niwo mirimo yo gukiranuka yabera. Noneho abona umuntu utambaye umwenda w'ubukwe, urumva icyo yaburaga bahita gihita cyumvikana imirimo yo gukiranuka yabera. Ntabwo yaburaga gutsindishirizwa kwa mbere, ahubwo yaburaga mu by'ukuri kwezwa. Ngira ngo nyine iki ni nacyo kintu kigomba kudutera ubwoba no guhindura umushyitsi muri iri shungura turimo, kuko ishungura niri kugeraho nirigera muri iri tsinda ryacu cyangwa se rikagera kuri iyi platform, uzabona imyumvire itangiye guhabana bitewe n'uko nyine abantu bagomba guhererezwa ku ruhande bitewe n'uko amahame yo kwera ntabwo abaranga. Icyo kintu kigomba gutuma abantu bajya ku ruhande, kandi n'inyamaswa ije kurenganya ntabwo izarenganya abanyabyaha, ubanditse ko izarenganya abera. Ubwo rero iki kintu nicyo giteye ubwoba mu gihe turimo, kuko n'imvura y'itumba izasukirwa abanesheje n'ababonye intsinzi kuri buri futi, na buri cyaha cyose no kugenda ukagera kuri buri jambo ryose ribi.
niyo mpamvu epfo barengejeho bati kubwa ibyo twa dukwiye kurushaho kwegera Uwiteka cyane turushaho kumusaba umwiteguro wa ngombwa uzadushoboza guhagarara muri icyo gihe cyakaga ubwo rero Uwiteka dufashe abanditse ni kubona mwanditse byiza twagiye duhuza aho nagiye nkira mu ikosa gutsindishirizwa tubarwaho gutsindishirizwa duhabwa ndi kubona abantu hano twagiye tubifatanya birakosoka igisigaye ndi kumva ari ukujya imbere y'Imana sibyo noneho tukagaruka tujye kujya mu gice kindi ariko reka tubanze tujye imbere y'Imana tugiye kuririmba indirimbo ya 20 iravuga ngo shaka gutungana gihora rusenga abana n'Uwiteka ujye umwumvira reka rero duhagaze bora ko tumaze umwanya munini twicaye Shaka gutungana yorusenga bana n'Uwiteka ujye umwumvira gukunda abakristo fasha barenge Sinabuze numero ya 28. Eh okay, ni kuri numero ya 28 shaka gutungana mwihangane. Ni ya 28. Duce cya kabiri. Shaka gutungana hagomye benshi. Kuba mwijuru